Iyi ni cyiza Leo Estate. Iwabo w'ibyiza byose bijyanye n'imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa n'ibindi bitandukanye. Tubafitiye amazu meza, ibibanza, amasambu, amafamu yo kororeramo no gukoreramo ubworozi butandukanye, ndetse tubarangira ahantu hose ushobora kubona amazu meza cyane y'imiturirwa, amazu yo guturamo, amazu y'ubucuruzi, aho wakodesha ukahakorera ibikorwa bitandukanye. Waba ukeneye intebe nziza zo kwicaraho zo mu nzu, waba ukeneye moto, waba ukeneye imodoka n'ibindi byose, Bariza kuri cyiza Leo Estate.
Iyi ni cyiza liyo esteti. Iwabo w'ibyiza byose bijyanye n'imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa n'ibindi bitandukanye. Tubafitiye amazu meza, ibibanza, amasambu, amafamu yo kororeramo no gukoreramo ubworozi butandukanye, ndetse tubarangira ahantu hose ushobora kubona amazu meza cyane y'imiturirwa, amazu yo guturamo, amazu y'ubucuruzi, aho wakodesha ukahakorera ibikorwa bitandukanye. Waba ukeneye intebe nziza zo kwicaraho zo mu nzu, waba ukeneye moto, waba ukeneye imodoka n'ibindi byose, Bariza kuri Kigali yose. Ariyo esteti ku bufatanye na inyumba afia, aho ni ho nyine mu Rwanda, muri Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, ama password, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na interinete n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kigali estate. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri Kigali yo esteti. Hano kandi tubafitiye Shamilu Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Kigali yo esteti ku bufatanye na Gatera Offshore TV, niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Kigali yo esteti cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Kigali yo esteti niyo yonyine yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi. Ahantu ko muhora, ahantu heza cyane, igikoni cyiza. Inzu irimo kona nziza. Akazu kagira hano, akazu gakoze neza cyane. Amatuwarete, iby'amasimu. Hano hanini rwose. Hanini cyane. Korotire nziza.
nako ari kortire irangiye tumukiriya rwose amugiye. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri Kiza Liyo Esteti. Hano kandi tubafitiye Shamilu Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi, ndetse n'ibindi bitandukanye. Kiza Liyo Esteti, ku bufatanye na Gatera Offshore TV, niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Kiza Liyo Esteti cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Kiza Liyo Esteti niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.